Yes, reka ntangire ngusuhuza nanakwifuriza ibihe byiza no guhirwa n'Imana ndetse amahoro y'Imana akomeze kuba ku buzima bwawe wowe uduteze amatwi cyangwa se uri kutwumva. Hangaha uri rero ni Iyobokamana TV, ni ya sheni ya Gikristo ikugezaho amakuru atandukanye yabavugwa muri gospel nyarwanda cyangwa gospel y'isi muri rusange, anakugezaho ubutumwa bwiza bwahimbura umutima wawe. Rero uyu munsi naho hari amakuru ashyushye reka ariko byita ari kuvugwa cyane niyo tugiye kukugezaho, ariko ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe na Mr. Joe. Reka ntangire musuhuza. Umeze gute Joe? Ya tumeze neza, turaho turashimira Imana cyane. Turakomeye n'ukuri. Ndabona Imana ikomeje kukurinda. Imana rwose irandinze. Umurimo w'Imana turimo tuwukora ukajya ugenda neza cyane, nyine n'amakuru ya gospel tugenda tuyageza ku bantu mu buryo bugiye butandukanye. Yego, mbanje kugushimira cyane. Nkuze no kwifuriza isabukuru nziza ku kwezi nabonye ariho wagize isabukuru. Nabonye bya kuri 20 z'ukwa gatanu byari bishyushye koko. Ariko ubona ko ku kwezi kwavutse abantu benshi muri gospel. Ukwezi kwavutsemo abantu benshi bo muri gospel. Kuri 20 ibyamamare nkanje nka Diana Kabisa, nka Israel Mbonyi na ni benshi mu kwa gatanu, ni benshi nejo noneho bama. Reka bose tubasuhuze ndetse n'abantu bose bagira isabukuru y'amavuko bari muri iki gisata cya gospel. Suko hatari n'abandi abantu batabyumva cyo bakagira ngo wenda ni ukwironda, ahubwo reka abantu bari mu gisata cya gospel reka tubahe cyangwa se tubifuriza isabukuru nziza. Yes, jo nkuko nari mbivuze rero hari amakuru nshaka ko tugezaho abantu. Ni amakuru avugwa mu itorero rizwi mu Rwanda rifite abayoboke bagize nko kuri 3 miliyoni cyangwa 2 gutyo, itorero rya ADEPR. Hari amakuru menshi ari kurivugwamo, ariko hari inkuru yindi nshyashya abantu bashobora kuba bataramenya ari benshi. Umwe mu bayoboke ba ADEPR yitwa Karamuka Froduard agize atya ajyanye ikirego mu rukiko rwa Nyarugenge. Yego. Urubanza rero ngo rumeze rute? Ni urubanza nyine aregamo RGB kubwa ADEPR. Hari ibyo atumva kimwe na RGB, bituma hari n'ibyo ayisaba ayijyana mu nkiko. Bivuze ngo ubu ngubu uwo muyoboke ari mu rukiko. Rero tugiye gutembereza abantu cyangwa se tugiye kubinjiza tubereke uko mu cyumba cy'urubanza byari byifashe. Yego. Tubereke arigima zarimo uko byagenze, uko byari bimeze nyine. RGB wenda reka tubanze wenda tubwira abantu ko no rubanza rwabaye ku wa mbere w'itariki 24, no kuvuga yuko nyine nejo hashize, ubwo ejo ari ku wa kabiri, turi kuvuga ku wa gatatu. Rwabaye nyine mu Nyarugenge, nyine mu rukiko rwaho. Nibyo no tugiye kugarukaho. Reka tugerageze tubwira abantu ko urwo rubanza rwagenze muri makeya kugira ngo abantu bagende basobanukirwa n'ayo makuru nyine ari update, ubundi abasenga babona ibyo basengera nyine barategeza imyanzuro y'urukiko kuri iki kibazo cy'uyu muyoboke wa ADEPR Karamuka Froduard urega RGB kubera ibibazo bya ADEPR. Yes, ni mucikwe rero ni mukanya tukaza tukabagezaho iyo nkuru. Yes. Yes, nkuko twari tuyibabwiye rero n'urwo rubanza tugiye kubagezamo. RGB yari ihagarariwe n'umunyamategeko Maître Kayitesi Petronile, naho Karamuka Froduard we yarahagarariwe n'abanyamategeko babiri aribo Maître Sharangabo Jean de Dieu na Maître Kadaje Labani Muringa. Umucamanza yatangiye ijambo uhagarariye RGB Maître Kayitare Petronile. Uyu munyamategeko yahise azamura inzitizi mu rukiko ko urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge nta bubasha rufite bwo kuburanisha urubanza. Yagize ati turabasaba kwiyambura ububasha uru rubanza rukaburanishirizwa mu ifasi RGB ikoreramo. Uyu munyamategeko yavuze ko urwego rw'igihugu rw'imiyoborere rukorera mu murenge wa Remera, ati birumvikana ko twari kuregwa mu ifasi y'urukiko rwisumbuye rwa Gasabo. Mika Yitesi ati ntabwo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ruri mu ifasi ya Gasabo. Umucamanza yabajije Maître Kayitesi Petronile ingingo z'amategeko yisunze asaba ko uru rubanza rutaba. Maître Kayitesi yabwiye umucamanza ko ingingo ziri ku mugereka yamuhaye. Umucamanza yanzuye ko
iryo yamburabubasha rizasuzumwa mu cyemezo cy'urukiko urubanza ruhita rukomeza. Maître Kayitasi yazamuye izindi nzitizi zivuga ko uyu Karamuka Froduard atari umuyoboke w'itorero rya ADEPR, katumva impamvu yatinyutse kujya kurega RGB nk'umuntu ku giti cye atari umunyetorero w'iri dini. Umucamanza yabajije uyu munyamategeko aho ahera avuga ko Karamuka atari umuyoboke wa ADEPR. Mika Yitesi yahise amusubiza ko ubuyobozi bwa ADEPR bwababwiye ko mu mwaka w'1993 bwamutenze bukamuca mu idini kuko uyu Karamuka yari yarashatse adasezeranye mu buryo bw'amategeko. Umucamanza yagize ati, sobanura neza ibyo guca umuntu mu idini kandi ari idini rye. Maître Kayitesi yavuze ko iyo uri umuyoboke wa ADEPR nyuma ugakora ibyaha runaka, iyo bimenyekanye uhagarikwa mu nshingano zose wari ufite mu rwego rw'idini. Ati ibyo nibyo bita gutenga umunyetorero. Misharangabo Jean de Dieu wunganira Karamuka Froduard yahise abwira umucamanza ko ibivuzwe na Maître Kayitesi ari ikinyoma kuko uwo yunganira atigeze ahagarikwa n'ubuyobozi bw'idini rya ADEPR. Maître Sharangabo yabwiye urukiko ko umukiriya we ari umuyoboke wa ADEPR umaze imyaka 30 ishize. Ati n'ikimenyimenyi yabatijwe mu mazi menshi na ADEPR, yerekana ikarita Karamuka yabatirijweho mu mwaka w'1987. Uwo mubatizo ukaba umwemerera kuba umuyoboke wa ADEPR. Maître Kadage Muriringa Rabani wunganira Karamuka Froduard nawe yahise abwira urukiko ko uwo yunganira ikirego cye urukiko rukwiye kugiha ishingiro. Ko numva byari bikomeye. Maître Kadage yagize ati nta hantu byabaye ku rwego rwakuraho umuryango runaka rwarangiza ngo rube ari narwo rushyiraho abayobozi rwishakiye, kuko ibyo RGB yakoze ntabwo yashingiye ku mategeko nta nubwo bibaho. Maître Kadage ati turasaba urukiko gutegeka RGB igakuraho ububasha yihaye bwo gushyiraho abayobozi ba ADEPR, ahubwo ikareka hakaba amatora afunguye abayobozi bagatorwa mu mucyo nk'uko amatora ahandi hose agenda, kuko ADEPR ni umuryango w'idini utegamiye kuri leta kuva 1940 ifite ubuzima gatozi nk'iyindi miryango yose muri rusange. Umucamanza yabajije Karamuka Froduard impamvu yitoye akaba ari utanga ikirego wenyine mu bayoboke basaga 3 miliyoni idini rifite mu gihugu cyose. Karamuka yabwiye urukiko ati yarubwiye ko ari we ko awe ari umukozi wa ADEPR kuko ari umuvugabutumwa wa ADEPR, icyo ni icyambere, umukorerabushake ko kandi iyo bavuga ubutumwa bagenerwa amafaranga afasha imiryango yabo mu gihe badahari. None RGB yahagaritse inzego zose zishyiraho n'izindi. Karamuka avuga ko guhagarika inzego nta kibazo, ko ikibazo ari ugushyiraho izindi nzego kandi RGB itabyemerewe. Twibutsa abantu ko ibi ni kabyumva. We niwe uyu niwe ni kabyumva. Wenda turi mu dusoza turaza kureba niba hari imyanzuro yafashwe cyangwa se izafatwa. Ariko urubanza rwo rwahise rukomeza. Maître Sharangabo Jean de Dieu yabwiye urukiko ko imiryango yose itegamiye kuri leta ingana imbere y'amategeko. Yahise atanga urugero kuri Rayon Sport ati murabizi ko ihoramo ibibazo byatumye RGB ihagarika inzego zayo zose. Maître Sharangabo yagize ati ariko nyakubahwa perezida, ubwo yavugaga perezida w'urukiko, muribuka ko Rayon Sport abanyamuryango bayo bitoreye ubuyobozi bw'iyi kipe, kandi twe nta kindi dushaka muri uru rubanza nuko muri ADEPR haba amatora aciye mu mucyo hatabayemo imbaraga zitari ngombwa, kuko nta n'ikibazo irimo cyane cyatuma RGB yishyiriraho abayobozi ishaka. Umucamanza yumvisha impande zombi apfundikira iburanisha avuga ko hagiye gusuzumwa izindi nzitizi zatanzwe na RGB n'ibyo abareze bavuze, hanyuma icyemezo kizafatwa kuwa 26 Kamena mu mwaka w'2021 saa 8. Urumva uko urubanza rwagenze, arigima zarimo, ariko reka wenda twibutsa abantu ko ikiri gutuma ibi bintu biba mu kwakira 2020 ni urwego rw'imiyoborere RGB
rwakuyeho inzego zose zari ziyobowe na Revera Karuranga Ephraim, ishyiraho indi komite y'inzibacyuho iyobowe na Isaie Ndayizera. Iyi komite yahawe umwaka umwe ushobora kongerwa kuba yasubije ibintu ku murongo. Amakimbirane yo muri ADEPR Joel akenshi ashingirana ku mutungo wo muri iri dini, aho kuwa 27 Gicurasi 2021 mu rukiko rukuru hazabera urubanza ruregwamo abantu 21 abantu 12 barimo Bishop Sibomana Jean na bagenzi be bahoze ari abayobozi ba ADEPR imbere ya 2017 bakekwaho kunyereza miliyoni zisaga enye z'amafaranga miliyari zisaga enye z'amafaranga y'u Rwanda. Yes. Ni urubanza rwatangiye kuburanishirizwa mu rukiko rwisumbuye rwa Gasabo, rumaze imyaka 4 mu nkiko rutarafatwa y'icyemezo cya nyuma n'umucamanza. Maître Sharangabo yabwiye itangazamakuru nyuma y'urubanza ko ADEPR ikoze nk'uko Rayon Sport ikoze, kuko yomba ari imiryango idaharanira inyungu. Stati igenga Rayon Sport ngo niyigenga ADEPR. Yagize ati ejo bundi Rayon Sport uherutse kugira ibibazo, ariko ntabwo RGB yayishiriyeho inzego, ahubwo yarazihagaritse. Icyo dusaba ubutabera nuko icyemezo cya RGB cyo gukuraho inzego igashyiraho izindi urukiko ruzivanaho, kuko cyafashwe mu buryo budakurikije ubushobozi, hakubaha amatora y'abayoboke nk'uko byari bisanzwe. Muri makeya urubanza iburanisha rya mbere cyangwa iburana rya mbere nuko nguko byagenze. Ubu rero harindiriwe imyanzuro izafatwa nyine mu isomwa ry'uru rubanza, ngira ngo iribuze gusomwa kuri uyu wa gatatu ku itariki 26 ngira ngo n'uyu munsi. Abantu n'ubundi bari buze kumenya ibyavuye mu mwanzuro w'urukiko, ubusabe bwa RGB bwo kuba urukiko rwa Nyarugenge atari rwo rukwiye kuburanisha uru rubanza, ndetse bakumva nyine niba ngibi Karamuka Frodouard avuga niba bifite ishingiro, ubwo gire turi buze kumenya uko bari buze kubyanzura. Ngira ngo niko bibyumvikana nyine. Jo rero turimo dusoza, umuntu yakibaza ikintu ariko natwe tukagitega amaso. Ese uru rubanza nirurangira RGB itsinzwe, ni urugero, bizagenda bite? Icyo ni ikibazo umuntu yakibaza. RGB nyine urukiko niruzasuzuma, kuko icyo twizera cyo ni ubutabera, kandi ubutabera bwacu turabwizera nk'abanyarwanda. Ese nibirangira RGB itsinzwe, nyine uyu Frodouard atsinze, hazakorwa iki? Israel ngewe numva bigoye ko RGB yatsindwa. Impamvu kandi iri kuburana nyine buretse impamvu Frodouard ikirego cye we avuga ko ntabwo aburana kuvuga yuko RGB yinjiye muri ADEPR ikajya guhosha amakimbirane yarari. Kumva RGB ni ikigo cy'igihugu, Rwanda Government Board, ni ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere. Rero imiryango yose itegamiye kuri leta, yewe niyegamiye ku RGB irayishinzwe, kuko nyine nikishinzwe. Icyo Frodouard ari kurega ntago ari kuburana ngo kuki bakuyeho abayobozi, ari kuburana impamvu bashyizeho abandi. Mbo RGB uko mbitekereza nkanjye, RGB urabona iyi komite iriho iyobowe na Isaie niyi nzibacyuho kumvikana. Ni ukuvuga ko nyuma y'amakimbirane yabaye, RGB gakuraho abayobozi ba ADEPR bari bafite amakosa, byari bigoye yuko muri ako kaduruvayo ADEPR yahita ikoresha andi matora. Noneho RGB iravuga ngo, ariko ubwo ndi kubivuga nkanjye abantu babyumva nyumve neza uko mbibona. RGB iravuga ati ntabwo twahita dukoresha amatora nonaha, reka dushyiraho uyu muryango ubwo wagize ikibazo cy'imiyoborere, reka tuwushyirireho abayobozi b'inzibacyuho. Mu nzibacyuho bagende bahindura ibintu, bakore stati neza y'itorero ubundi bushya yijyanye n'igihe, bagira ibintu bahindura nyine yaba strictire uzi impinduka bagiye bakora n'ubu ngubu bagikomeje gukora. Noneho mu byo bashobora gukora rero hashobora kuba harimo no gutegura amatora azakorwa n'abanyetorero. Uko niko mbyumva ariko nako bimeze. Oya wawe inkomveka. Oya none se RGB yatsindwe. RGB
kandi iri kuburana umuntu wese uri kuburana umuntu ari kuburana mu rukiko haba hari amahirwe y'uko yatsinda cyangwa yatsindwa ko ni ibisanzwe iyo uri kuburana RGB ishobora gutsinda cyangwa se ubusabe bw'uyu nguyu bugateshwa agaciro ibyo si igitangaza rero ADPR ku mugani wawe nk'uko wari ubivuze ikomeje kuvugwamo amakuru menshi hari n'abakuru nabyutse mbona yuko ngo abavuga ubutumwa nyine cy'abantu bo muri ADPR baba baciwe kuri YouTube ibyo bintu waba ubizi ntabwo ari ukuvuga ko baciwe kuri YouTube ahubwo ni ukuvuga ko abavuga butumwa bagiye kujya bo muri ADPR bagiye kujya baza kubwiriza kuri YouTube ariko bafite urupapuro mesha nzira cyangwa recommendation ibemeye wanyemereye iyi nkuru tuyigarukeho kwayo tuyivugeho nayo wenda ize kurikira iyi ngiyi nta kibazo kuko twebwe tuba tubagezaho amakuru atandukanye wenda tubanze dutembereza abantu mu iki cyumba cy'urukiko uburyo byagenze bivuze ko umuntu wo muri ADPR Nyarugenge azageza kuyoboka Imana abanza kwereka urupapuro yasinyeho natwe turabimvitse ngero ngira ubwuzi reka rero dushimire abantu bose barabadukurikiranye kandi tubabwire ngo mujye kumukomeza kuba hafi yacu rwose mujye mukomeza kuba hafi y'Iyobokamana kandi aho munsi harimo platform ya comment mwajyamo mukandika ibitagenda neza ariko no muri description yacu harimo nimero za telefone ushobora guhamagara ibitagenda neza ibyo ushima ibyo unenga n'ubundi baranavuga ngo uwo ukunda umunengera mu ibanga kereka yakunaniye niho umujyana mu ruhame kandi ikindi ntago ari ngombwa ko abantu baduhamagara batunenga gusa jo niba ari ikintu kiza dukora wamugara wanatuhamagara ati rwose mwakoze n'ukuri Imana ibahe umugisha cyangwa ngo niba ufite n'ituro niko bimeze none se ukaritanga rwose kuko gushimira ni ingenzi ntabwo ari ituro nge byita gushyigikira umurimo w'Imana dukora wenda ntitubyita ituro ko nituri urusengero ariko rwose banajye banashyigikira umurimo w'Imana ufite kubwira Joel ati kuri iki kintu dutireka tuguhembera umukozi umwe mu kwezi kuko twibutsa abantu ko aka kazi karavuna ibi bintu biragora ibi bintu biravuna rero dushimiye abantu bose kandi dukomeje no gushimira abantu batuba hafi hari abantu b'inkoramutima buri gihe baba batwereka ko bari kumwe natwe kandi tukwibutse ko wowe utarakora subscribe ku Iyobokamana TV akanya naka hita ukanda kurengana handitseho subscribe hari mu nyuguti zitukura nunangiza ukandira ko kazogera kugira ngo amakuru yose tukugezaho azajya kugeraho 100%. Rero turabashimiye ariko nanashimira Mr. Joe twari kumwe reka tugushimire cyane natwe tushimira n'abantu bose bari badukurikiye nkunda kubwira abantu ngo niba wowe ubabaye ukwiye kongera ibihe byo gusenga no kwizera ukwizera ko Imana yatabaye abandi nawe izagutabara naho niba wishimiye ukwiye cyane gushaka abandi bantu bishima ku bwawe kuko Yesu yarivugiye ngo abajyana nawe gutabara abandi nibo bagabana imigisha y'Imana. Imana ibaho umugisha cyane. Ikiganiro nk'iki ku Iyobokamana nakagaruka tubagezaho amakuru atandukanye.